Turabashuje kuba mukurikirana iki kiganiro. Turabashimiye kandi kuba mudukunda muri benshi. Muri aka kanya televiziyo yawe ya GBN TV ikuzaniye icyegeranyo wakurikirana amakuru menshi agiye atandukanye yerekeranye n'ibigenda biba hano mu isi, ariko kandi by'umwihariko abangaba bagufitiye na website yitwa www.gbn.com. Iyi ngiyo uyisangaho amakuru yose yerekeranye n'iyobokamana, filimi nziza zerekeranye n'iyobokamana, ibyegeranyo. Ariko kandi hariho na gahunda y'ubufasha, aho hafashwa abatishoboye ndetse n'abandi. Nawe ufite umutima wo gufasha kuri GBN TV, wabasura ukareba ukuntu babikora, cyangwa se ukabona amakuru yizewe. Ni website ngari cyane, yitwa www.gbn.com. Mbahaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Tugiye kuganira ku ikoreshwa ry'amafaranga n'ibanga riyihishe inyuma mu cyo tubona nk'imboni ya muntu ibasha gusesengura ukuntu amafaranga akoreshwa umunsi ku munsi. Turareba itangiriro ry'aya mafaranga, ukuntu ryabayeho, ukuntu politiki y'igena ry'amafaranga n'agaciro kuri buri kintu cyose akora byagiye bishyirwa mu bikorwa n'umwanya bihagazeho kuri uyu munsi. Ese muri aka kanya haba hari ushoboye kuba yagira uruhare rwo kwikorera amafaranga? Icyo kibazo ndetse n'ibindi ni bimwe mu byo mugiye kubonera ibisubizo. Ndabasaba gusa gukora subscribe ubundi tukabana. Ushobora kwibaza uti amafaranga yaje ate, amariye iki abantu, akora iki mu isi, ese kuki ariyo yonyine yagiriwe icyizere kurusha ibindi bikoresho? Byatangiye bite? Ikaze kuva yagera mu isi, amahoro yose yahise agenda. Abari bakennye bakomeje kubabara kurushaho kuruta uko bari babayeho na mbere. Abakire nabo babayeho mu bwoba bwinshi. Mu gihe babikoze bari bazi yuko umutuzo uziyongera ndetse ubuzima bukoroha kurushaho. Gusa muri aka kanya intambara zarakaze, abantu benshi bakomeje kugenda bakura mu bugome, aho kugeza n'ubu ngubu umwana ashobora kwivugana bo bavukanye cyangwa se bamwe mu bamubyaye cyangwa se n'undi bafitanye isano ya hafi. Si ikibazo cy'umuntu gusa, cyabaye ikibazo cy'abantu, kuko muri aka kanya umuntu wese ufite ubwonko bwo gusesengura agakora umunsi ku munsi, amafaranga amutera ikibazo kirenze icyo yabyukanye cyangwa se icyo yabyirukanye. Akaba ari nako kanya keza cyane tubahaye ikaze kugira ngo tubagezeho uburyo ifaranga rikora mu isi n'uburyo ifaranga ry'ubwaryo ari ryo kazarusenya, akaba ari ryo gacabintu rigaragara hano mu isi, nyamara tugomba kuryizirikaho ni ku buzima bumeze nta kundi. Nitwa César Ndayisaba Théogène, abahaye ikaze muri iki kiganiro. Mu myaka ya kera yatambutse, iyingayinga imyaka 300 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo, nibwo icyari kijyanye n'ubucuruzi mu isi cyakorwaga, ariko abantu benshi badakoresheje ifaranga. Wasangaga bashobora kumvikana ku ngurane y'ibitungo bari bafite. Politike y'ifaranga yaje kwinjiramo, ariko mbere y'uko twinjira kuri politike y'ifaranga ukuntu yaje kwinjiramo, turabanza turebere hamwe ukuntu ubucuruzi bwabanje kugenda bw'idevelopa, maze hakaremwa icyizere. Aho wasangaga icyo cyizere icyo cyahawe cyose cyarashoboraga kuba cy'ubwacyo, cyaba ari cyo gihawe umugisha wo kugira ngo kibe cyagura kikanaguranisha ku isoko mpuzamahanga ndetse no ku isoko riri lokale. Aho ngaho ndavuga imbere mu gihugu cyangwa se agace ku kandi. Mbere y'uko iki cyizere gisetingwa kikaremwa, ubucuruzi bwo mu Rwanda ndetse n'ahandi bwabaga bukubiye mu cyitwa igurana n'iguranisha, barter trade. Aho wasangaga umuturage ashobora kuba yarahinze imyembe, igihe cy'iyera ry'imyembe ugasanga ariko akeneye voka, kandi nta giti cya voka afite ariko afite igiti cy'imiwembe, ugasanga ubwe afashe imiwembe ingana na wenda na 80% y'igiti cye ayemeye kuyiguranira ufite voka zingana na 80%. Ariko hagati ngo bakabanza kureba icyari gihenze kurusha ikindi cyangwa se cyifuzwaga mu bandi kurusha ikindi. Ntago ibicuruzwa byose byabaga byoroshye yuko bigenda ku kigereranyo kingana, ku buryo ushobora kuba wari ufite imiwembe 8 undi ugasanga afite voka 8, ariko mukaba mutagura ngo muhwanishirizemo bitewe n'ikibazo cy'uko igiciro cyagenwaga n'igihe icyo kintu gifata kugira ngo cyere cyangwa se kugira ngo gikorwe mu gihe twaba tugiye mu bikorwa bikorwa n'amaboko y'abantu. Wasangaga umuntu ushobora gukora umunsi umwe agacura byibuze impabuze 5, yarashoboraga kuba yahabwa inyana y'inka
mu gihe yaba yacuze impabuzo zirenga 50. Byafataga igihe kinini cyane bitewe n'ukuntu umuntu yashoboraga kuba yahera kuri ku mpabuzo 5 ashobora gucura byibuza mu munsi, ariko bikamufata igihe gihagije cyane kugira ngo acure impabuzo nyinshi. Ubwo hifashishwaga ibyuma no kubitwika akabihonda, akifashisha abacuzi n'abandi bantu benshi, maze izo mpabuzo zamara kuzura 50 akaba aribwo ashobora guhabwa inyana ikiri ntoya. Inyana tuvuga muri aka ngaka ni inyana y'umucuka cyangwa se niba ari ikimasa cyaba ari icyo bita umukurira. Muri aka kanya igihe wabaga bateguye gukora ibintu nicyo cyonyine cyashoboraga kugena ibindi ushobora kukivunjamo ukakiguranisha n'agaciro kacyo. Bishatse kuvuga yuko nk'uko twavuze haruguru voka ndetse n'imiwembe, imiwembe niba yarashoboraga kuba yera mbere ya voka, kugira ngo uhabwe voka kubera ko itinda, byafataga ko wafata imiwembe ku by'inshuro zingana n'igihe kiri hagati y'igihe voka yerera. Abantu benshi voka bavuga yuko itinda kwera kubera ko yera rimwe mu mwaka. Niba voka barashoboraga kwitegereza umwaka umwe, imiwembe ikera gatatu mu mwaka, byabaga bisobanuye neza ko voka yikubye ku myembe inshuro eshatu. Bityo waba ushaka voka imwe ukaba watanga imiwembe itatu. Igihe nicyo cyagenaga agaciro bitewe n'uko umuntu yamaraga igihe kinini ategereje icyo kintu, ni nacyo gihe wasangaga n'ubundi cyamaze kwikuba, maze bakoresheje uburyo bugiye butandukanye bwo kubika ibyo bintu cyangwa se gusevinga cyangwa se nkukuhira kugira ngo iyo miwembe cyangwa se izo voka zizahoreho ziboneka, bikaba bisa neza neza na politike y'uyu munsi y'icyo bita guhunika. Guhunika ni uburyo bumwe bukoreshwa ku myaka yeze maze bakarekura mike, indi bakayibika bakajya bagenda bayirekura mu gihe ya myaka itari mirera, mu rwego rwo kugira ngo ihorane agaciro kandi abantu bayikeneye batazayibura nubwo batari igihe cy'isarura. Muri aka kanya ifaranga niyo politike ya mbere ryashingiyeho kugira ngo riboneke hano mu isi, maze abahanga bariho icyo gihe batangira kugenda batekereza ku kintu baguranisha kugira ngo ifaranga rikorwe. Ahangaha batangiye gushakisha ikintu cyaba kitaboneka mu isi kandi kikaba kigira akamaro, kukibona bigoye. Nk'uko wabyumvishe, igihe nicyo cyagendaga kigena agaciro k'ikintu. Bararebye basanga mu isi yose inka zishobora kubyara ndetse n'ihene zikabyara ndetse n'ibindi bintu byose bikaba byabyara cyangwa se bigahingwa, ibidahingwa bigacurwa, ibyo bikagirwamo uruhare n'umubare w'abantu ndetse n'uw'ibintu biba biriho aho ngaho n'amahirwe ahari. Gusa baje gusanga ikintu gishobora kuba kirusha agaciro ibindi byari amabuye y'agaciro, zahabu. Nibwo ifaranga dufite kuri uyu munsi ryabanjijwe n'ubucuruzi babanje kugurana, maze igiciro cyose kikajya kivundwa ku mazahabu. Kugira ngo uhabwe amapantaro 100 washoboraga kuba watanga zahabu byibuze ingana n'ikiro kimwe. Ibi ngibi bikavuga neza yuko ikiro kimwe cya zahabu bitewe n'ukuntu kukibona bigoranye, abantu benshi birirwa bacukura munsi y'ubutaka bahiga zahabu kandi ubutaka bwose bukaba butashobora kubonekamo zahabu. Ibi ngibi byarigize idolari rikomeye cyane cyangwa se byabigize imboneka rimwe mu isi hose, bityo n'abarifite bakaba bahutira kuba baritwara ibwami kugira ngo ritungwe n'abami, dore ko aribo bagombaga gutunga ibyiza bidasangiwe n'abantu benshi kandi bishobora kubyazwamo ibindi bintu byinshi. Ahangaha niho honyine hahise hashingirwaho babona yuko zahabu izajya igurana ibintu byose, bityo waba ukeneye ibintu nk'umutungo w'inka ndetse n'ibindi wifashishaga zahabu. Ugashaka zahabu maze waba ufite zahabu ukaba ushobora kuba wayitanga mu gihugu kindi cy'igituranyi bakaguha abageni ndetse n'abandi mu rwego rw'inkwano, cyangwa se bakaguha ubutaka ndetse n'aho kororera mu rwego rwo kugira ngo umuye muguze, dore ko wabaga ubahaye ikintu kitazarekera agaciro kacyo kandi kitazigira gitungwa n'abantu benshi mu rwego rwo kugira ngo gitakaze agaciro. Zahabu ntabwo yari ifite umwihariko gusa, dore yuko washoboraga no kuyishongeshwa ikoramo ibyuma, maze ibyo byuma bikifashishwa hacurwa bya bikoresho. Aho ngaho harimo za mpabuzo twavugaga, amapiki, indyankwi ndetse n'amasuka yo kugira ngo abaturage bahinge babeho. Aha ngaha niho honyine hahise haboneka ko ubucuruzi bwa mbere bwagiriwe icyizere bwahawe zahabu. Nyuma yo gukoresha zahabu, hari ibihugu bimwe na bimwe bitabonaga zahabu kandi bikaba binakeneye kugura ibintu bike bitatangwaho zahabu. Ahangaha dushobora nko kuba twavuga yuko niba zahabu yari ihagaze wenda nk'ibihumbi 100 by'amanyarwanda, akaba akeneye kugura nk'umugati w'ibihumbi 500 cyangwa se ibihumbi 10. Ahangaha byatangiraga kuguranishwa bigakoreshwa hirya no hino hagiye hatandukanye, ariko uburyo bwahitaga bukoreshwa bugatangira kuguranwamo ibintu bigiye bitandukanye. Abantu bamwe na bamwe bagatangira kugenda bifashisha ubwo buryo, maze bagatanga amwe mu matungo ndetse n'ibindi bintu babaga bafite.
ariko kandi muri rusange ahangaho ugasanga niho honyine hashoboraga kuba hakurura ikintu kijyanye n'ubuguzi burimo kutizerana, dore yuko umwe yashoboraga kuba afite ikintu ariko icyunda afite akaba atagikeneye atanagishaka, bityo hakabaho guhendana. Igisubizo cyabaye kuri ibi ngibi ni uko haje kuba hafatwa zahabu bikemezwa neza yuko ari igiye kugikoreshwa. Zahabu yasirikiriye hirya no hino, maze ibihugu bimwe byari bifite zahabu nyinshi bitangira kuba ibikungu, kandi isaha bikaba bifite ubukungu bukungahaye bitewe n'uko byabashije gucunga neza politike ya zahabu. Umwami w'abami w'umukitwaga Mari Empire, uyu nguyu Mansamsa niwe wenyine wari uyoboye ubwami bw'abami bwose bwariya muri Mari, dore ko yari Mari Empire. Ariko Mansamusa uyu nguyu wabayeho mu kinyejana cya 14 yongiye kuba yatuma ubukungu bw'isi budidana cyane, abutesha agaciro ubwo yafataga urugendo rwerekeza imanka agafata amadolari yose yari afite. Ariko icyo gihe ntago yari amadolari, ahubwo icyo gihe byari zahabu. Yafashe zahabu zose yari afite zakoreshwaga muri icyo gihe mu bucuruzi zinyanyagiza imihanda yose yagendaga anyura by'umwihariko aho yakambitse nko mu gihugu cya Misiri, basigaranye amabuye menshi kuri zisabana komozaho ubukungu bwabo. Akaba ari nayo mpamvu habaye icyo kibazo, maze bitanga amakuru meza yuko umuntu aramutse akoze ikijyanye n'umwigaragambyo agatanga ubukungu yari afite abunyanyagiza mu rwego rwo kugabanya ubukungu bw'abantu, aho byahise bigaragara neza yuko hashobora guhita havuka ikibazo cy'ubukene ku bantu bamwe bitewe n'uko ibyo bari bafite banakoreye igihe kirekire biteshejwe agaciro n'umuntu umwe wari utunze byinshi. Hanga hahise hashakishwa politike yakoreshwa kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza, ariko kandi ikitwaga kapitalizme gihabwa intebe, ubukennya kene ubukiza kiri kurushaho. Ahangaha niho hahise hatangizwa gahunda yo gushakisha ubundi buryo bwakoreshwa, maze hageragezwa byinshi bigiye bitandukanye nko mu gihugu cy'u Rwanda, aribwo batangiye kujya bagurana bakoresheje inka, maze buri gicuruzwa cyose gishaka kugurwa kikaba cyavunjwa mu nka. Ariko aho ngaho byarebaga umuntu ufite igicuruzwa kiri ku isoko kandi icyo gicuruzwa kikaba gikomeye cyane. Ntatandukaniro ririho n'uyu munsi, dore yuko ushobora gusanga kuri uyu munsi turimo kuri iki gihe igiciro gikomeye cyane gishobora kuba cyagurwa n'ibintu bikomeye cyane kandi kikagurwa mu buryo bwizewe kurushaho. Ahangaha niho byagaragaraga neza yuko washakaga ikintu gifite igiciro gikomeye nk'inzu, inka ndetse n'umurima aho gutura cyangwa se n'amafamu y'inka, ahangaha yashoboraga kuba babibara mu nka, maze ugasanga bibaye igiciro cyiza cyane nta uhenze undi. Ariko wabaga ashaka utuntu tworoheje nk'umunyu wo guteka ndetse n'ibindi, ibintu byo kuguramo ntiwabaga watanga inka kugira ngo uhabwe umunyu, ahubwo byarakugoraga bikagusaba gutanga ingurane cyangwa se bikagusaba kuba wafata umukoresha umwe ushobora gutanga inka imwe akemera akarangura imyunyu myinshi, maze mwese mukajya mugenda mukamuhingira mukanamukorera byinshi bigiye bitandukanye kugira ngo byibuza abahe umunyu wo guteka igihe kinini. Igihe muzamukoze igihe kingana n'umunyu mwatwaye, nibwo yashoboraga kukurekura ugasubira gukora akazi kawe. Bishatse kuvuga ko umukoresha icyo gihe ubwe yashoboraga kuba ashobora kuba yungukira habiri, dore yuko yagukoreshaga waje kumukorera ariko kandi ukanatwara ibintu yaguze amafaranga makeya akakungukaho kabiri. Ibyo wamukoreye yabaga azabigurisha kandi n'ibyo yagukuyeho ubwe akaba yamaze kubyungukisha. Ahangaha niho ubukapitalizme bwahise buzamuka cyane, maze abakapitalizme bariho icyo gihe bahita baryoherwa bashaka politike yatuma ibingibi bizahoraho, batangira kwicara bagirana icyizere maze bagirira icyizere igipapuro. Amabanki yahise avuka muri icyo gihe atangira gukora amafaranga no kuyabika, nyamara target ntago byari amabanki gusa, dore yuko banki y'ubwayo idakora amafaranga ngo ijye kuyacuruza cyangwa se idakora amafaranga igamije kugira ngo iyunguke, ahubwo iyakora igira ngo imirimo y'ibirimo irabera mu gihugu yose ikorwe kandi imirimo ikorwe cyane kugira ngo ifaranga yakoze igipapuro yanditseho inyuguti n'amagambo gihabwa agaciro. Kandi wibuke neza yuko umuntu wakoreye amafaranga akayatunga ari menshi ndetse n'uyakeneye cyane bose bahora muri ya banki, umwe akayaguza undi akayabitsa. Uwayabikije amafaranga bari muri banki n'uwayagujije banki ikayamuha, aragaruka n'ubundi akayasubiza muri banki mu gihe cyo kuyishyura. Ahangaha niryo cenga rikomeye cyane, kubera yuko banki niba yakoze inoti ijana ntago izi noti ijana zizigera zivamo, ahubwo bizatanga icyizere n'uguza amafaranga kuri banki imwe n'imwe ukoresheje konti runaka
bakwemerere yuko bayaguhaye, bityo ya umubare w'amafaranga cyangwa se umubare w'icyo wizeye nk'amafaranga washyiriwe kuri telefone yawe cyangwa ku gatabo ka banki banditseho, bazajya bakwereka yuko iyo mibare iriho. Niba wagujije 50,000 mu gatabo kawe, bazandikamo 50,000, ugenda uzi ko ari 50,000. Maze aho ugiye kwishyura, niba ari ukwishyura ikigo cy'amashuri cy'abana, nta kindi bazakora, ushobora kuzabishyura utigize ujya kwaka amafaranga kugira ngo uyabashyire, ahubwo ukabashyira nimero ya konte yawe, ukaboherereza kuri nimero ya konte yabo, maze bagafataho muri ya mibare yawe 50 bari baguhaye, bakagabanyaho nibura 20 niba ariyo minerivare bari gutanga, ugasigarana 30. Ayo 20 akajya ku mibare nanone y'iyo konti ikorera muri iyo banki, bikaba byizewe neza yuko ishuri waryishyuye, umwana wawe akiga ku mahoro. Ubu ngubu nibwo buryo bwagiye buzamuka, icyizere gihabwa ifaranga kurusha uko cyahabwa umwana w'umuntu. Maze ibikorwa byinshi bigenda bikorwa, biza kugaragara neza yuko amafaranga ari cyo kintu cyonyine cyahawe icyizere ndetse kikagirirwa icyizere cyo kuyobora iyi si. Umuyobozi ukomeye cyane nk'uko twabigarutseho ku kiganiro imboni ya muntu cyatambutse kuri televiziyo ya MCTV1. Cyari ikiganiro nimero ya mbere yavugaga ku kijyanye n'icyizere mu isi, ariko kikagaruka ku ifaranga. Dore yuko twasanze hariyo ntsinzi yabonetse mu bintu byose byagaragaraga, ishobora kuba yaragiriwe icyizere. Politike y'ifaranga hari ababa bashinzwe kuyikurikirana umunsi ku munsi, maze bakagenzura uko umurimo urimo urakorwa muri icyo gihugu, uko imirimo ikorwa cyane ndetse uko abakozi bakora cyane. Niryo politike yagiraga kuri kigahita igena amafaranga, uko amafaranga azaba ahagaze. Bishatse kuvuga yuko niba umuturage w'Ubwongereza akora cyane ariko kandi akaba anakora cyangwa se bakorera ahantu babayeho mu buzima buhambaye cyane, ifaranga ryabo ni ryo nanone riba rihenze cyane. Aha ngaha hagahita hazamo politike yo kugira ngo ifaranga rihende ariko babone produwi nziza kandi ziri ku isoko. Ahita hakoresha uburyo twakwita nk'icenga rikomeye cyane, aho bahita bakina umubare bakavuga bati tugiye kujyana inganda muri bimwe mu bihugu bifite ubukungu karemano dukeneye gukoramo ifaranga, maze abakozi b'icyo gihugu tubinjize muri izo nganda bakore tubahemba amafaranga makeya, bityo bararikiye gukora ayo mafaranga. Maze ubundi ibiproduza n'izo nganda twebwe tubizana iwacu tubicuremo amafaranga azamura akazi k'igihugu cyacu, maze ubundi usange bicuruza mu yacu biduha inyungu kandi natwe tubabonamo inyungu. Aha ngaha nibwo bashobora kuba bazana inganda bakaziparika mu gihugu cyanyu, maze mwese mugashigukira kujya kwaka akazi, mwese mugata kuba mwakikorera akazi kanyu mukajya gukora akabandi. Aha ngaha abantu bamwe bishimira ko babonye akazi, ariko uwabazaniye ako kazi aba bakeneyeho inyungu kurusha izo mwebwe muri bumuboneho. Kandi ikindi biba bishoboka yuko mwese ashobora kubashyira muri sisiteme yo kwiga uko ako kazi ke kazakorwa, mugafata igihe kirekire cyane cyo kwiga, mu gihe we aba arimo arakora nabi iwabo barimo gukora, maze uko murimo muriga bikaba birimo biratakaza igihe cyanyu, kandi twabonye yuko igihe ari cyo gihwanye n'amafaranga. Uko waba uri muriga utegereje kugira ngo uzajye gukora mu ruganda runuru, uko wigaga sisiteme zo kurukoramo byongeraga umubare w'abantu benshi babaga batarimo barakora, kandi ugasanga bararya. Ibyo barya wasangaga ari ibyo ngibyo by'iwabo birimo birakorwa n'abantu bake, maze bikaribwa n'abantu benshi. Iki ni igisobanuro gihita gisobanura neza ubwiyongere bw'abantu ndetse n'ubwiyongere bw'ubushomeri butazagira iherezo. Kubera yuko urwo ruganda ruba rwaje aho ngaho mwese mukajya kwiga, biba bishoboka yuko bashobora gutangira kwiga abantu barenga 1,000, kandi uruganda rurwarwo ruzakoresha abantu batari hejuru y'100. Ubwo abandi 90 bose bahita batangira kubura akazi, hagakurura ikibazo cy'uko niba babuze akazi, abakozi bagize amahirwe bakakabona 100 bashobora kudahembwa neza, kubera ko umukoresha ashobora kugukoresha uko ashaka, akavuga ngo niwanga akazi ugasezera arakugira umushomeri azana undi mushomeri umwe muri babandi 900 bicaye hariya. Ibyo ngibyo bigahita bituma umuntu atangira kuguhemba ayo ashaka, maze amafaranga y'iwanyu muri icyo gihugu yose akagenda atagaciro muri ubwo buryo. Iyo ngiyo akaba ari politiki ihambaye ikorwa na bariya baba bazanye izo nganda mu rwego rwo kugira ngo babace intege mu mafaranga yanyu, kandi mutirengagije yuko n'izo nganda ibyo birimo birakora birimo birakoresha mu mitungo kamere, akaba ari ubukungu rusange buba buri aho ngaho, barimo baragenda babyaza umusaruro babahenderamo, kandi bakagenda babikora byigamiye ku nyungu zabo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi.
ahangana naga ariho honyine turi bube twavuga gusa ahubwo turi bugende tugaragaza ukuntu ifaranga ryakomeje kugenda ryipandira rikagirirwa icyizere bikaba rigeze no kugiye cyo gukurwa mu buryo bw'amafaranga afatika nk'impapuro ibiceri cyangwa se nibindi dore yuko ibingibi byaje bikurikira imiringa n'ibindi byuma byinshi byabaga bikoze muri zahabu bagakora ahubwo ifaranga ariko bakaregereranya neza na buri giciro cy'ikintu bitewe n'igihe kizamara aka kanyu ugiye kwitegereza usanga igiciro cy'ikintu gihenze kitakishyurwa neza gutya mu biganza uramutse ukeneye kugura imodoka cyangwa se kugura umurima kugura etaje ndetse n'indege ntago wafata amafaranga ngo yatware mu ntoki ahubwo uragenda ukayashyira kuri banke banke ikaguha imibare ugomba kwizera ihwanye n'ayo mafaranga nawe aho ugiye kwishyura iyo mibare ukazayibasunikira ikimbuka kuri telefone yawe ikajya handi mbega uburyo bwo kwizera amafaranga mu buryo bufatika butangiye kwibagirana ubu ngubu akaba ari ikoranabuhanga bita cryptocurrency ayangaya ni amafaranga ari digital akorerwa ku ikoranabuhanga aho usanga ugirira icyizere amafaranga atafite umupaka utazi igihugu abarizwamo ndetse uramutse ugize n'ikibazo utazi uwo wajya kwiyambaza gusa ugasanga ukereye icyitwa konte cyangwa se urukuta rwawe ugatangira gukora imirimo imwe n'imwe harimo ubucuruzi ndetse no kwamamaza maze ukazamurirwa ayo mafaranga yawe ya cryptocurrency ibi ngibi imibare uko igenda izamuka ukagenda utangira kwigirira icyizere yuko uri umukire nyamara ubukire bwawe butakubuza kuba wacumbagira ukaba ugicumbagira kuba udafite ukuguru ukaba ukigenda utera isekuru cyangwa se kuba warebaga umurari ukaba ukiwureba ubu bukire baba buri kuri konte gusa ntabwo abantu baba babikurebaho ku ntoki cyangwa se ngo wabugusomeho cyangwa se bagusure iwawe basangaho bupanze ni wowe ububizi n'ibanga ryawe ibi ngibi bikaba ibyo bituma byonyine icyo cyizere batangiriye kugira ibintu bidafatika bitanafatika utanareba utazigira unabona mu buryo bwo kubifata ukabyimurira ahandi bwose buzajya buba mu byizere ni ukwizera imibare gusa ibi ngibi ikaba ariyo ntambara ikomeye cyane igomba kurwanwa na buri wese kugira ngo ayirwane abeho umunsi ku munsi atunge umuryango we uko abyifuze arwane n'ibibazo byose agenda ahura nabyo byaba iby'ubukene iby'amasasu iby'ubugambanyi ndetse n'iby'uburwayi tutibagiwe n'impanuka nitwa César ntabwo iki kiganiro kiri burangire tutabasobanuriye neza ukuntu ibiciro by'amafaranga biba bigiye birutana ariko nanone bijyanye na politiki iba yarashyizweho n'ibyo bihugu iyo ugiye kureba ibihugu by'uburengerazuba bw'isi cyane cyane biri mu majyaruguru y'isi nibyo biba bifite amafaranga ahambaye cyane ku bucuruzi ugiye kureba ku mafaranga usanga ipawundi ry'abongereza ama livrestone ama yellow ama dollar ama rupi ndetse n'andi mafaranga menshi agenda akoreshwa mu bihugu byinshi bigiye bitandukanye ari imbere cyane mu mafaranga acuruzwa kandi akanakoreshwaho cyane ibi ngibi biba bijyanye neza n'igihe abantu bose bayakorera ndetse n'imirimo ibera muri icyo gihugu urebeye nko ku Bwongereza Ubwongereza buzwiho ko bufite amabuye y'agaciro menshi buhunitse n'iyi saha butaratangira gukoresha yiyongerwaho nayo yavuye muri Afurika mu gihe cy'ubukoroni abantu benshi bavuga ko yagiye asahurwa hirya no hino hagiye hatandukanye harimo no mu bihugu bimwe na bimwe byo muri Afurika harimo nk'igihugu cya Misiri abangaba urumva kuba bafite amabuye y'agaciro menshi cyangwa se za zahabu zahoze zikoreshwa baba bashobora kuba bakora cyangwa se bagena politike yo gucuruza dore yuko amafaranga yagiye asimbuzwa zahabu niba bari bafite ibiro bya zahabu byinshi bashoboraga kuba bacura amafaranga ya zahabu menshi dore yuko twabonye yuko biba bishoboka ko ikiro cya zahabu gishobora kugurwa amafaranga ijana niba rero bafite ibihumbi bikubye iby'abandi baba bashobora no gukora amafaranga aruta y'abandi ibihugu bindi bikurikiraho nk'ibyo twagenda turebera hamwe nk'ibyo mu Burayi usanga ari byo byagiye bikora iyi politike y'ifaranga ndetse n'amabanki menshi akaba akorera muri biriya bihugu by'umwihariko nka Swiss nicyo kizwiho ko gikora imirimo myinshi ihambaye ijyanye no gucunga amafaranga n'amakonte y'abantu akaba yize bafite umutekano kandi ugasanga ni nacyo kibamo ibigo bikomeye cyane ndetse na headquarters z'ibigo bikomeye hano mu isi harimo nk'icyicaro gikuru cya FIFA ONI ndetse n'ibindi ahangaha niho hagaragaza neza yuko imirimo bakoze cyangwa se imirimo bakora kubera ko ihambaye n'amafaranga bakoresha agomba kuba ahambaye turagumya tugende turebera hamwe impamvu ifaranga ry'igihugu riba rihambaye ndabibutsa yuko iyi mpamvu nta yindi ari uko iri faranga ry'iki gihugu riba rijyanye n'imirimo ikorwa muri iki gihugu ugiye kureba nk'igihugu
cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, idolari ry'Abanyamerika ni rimwe mu madolari agenda acuruzwa ndetse akazamuka ugereranyije n'andi madolari abahanganye ku isoko, harimo nk'irya Australia ndetse n'ahandi. Nta yindi mpamvu urebye abaturage ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwabo si bake. Aho bari hose hirya no hino mu isi baba bakora kandi bakora ibintu byinshi bitezwe imbere bya mu buryo bwo kwamamaza ndetse n'ubundi, kandi ugasanga bikenewe ku isoko. Ahangaha dushobora kuvuga nk'abakinnyi ba filime, abakinnyi b'imikino igiye itandukanye nka basketball, football ndetse n'abahanzi muri rusange. Ugiye kureba abakinnyi bahembwa amafaranga menshi ku isi cyangwa se abatwara ibihembo bigiye bitandukanye hano ku isi, usanga babarizwa muri iyo mikino. Ibi ngibi bigatuma abamaze kugira abantu benshi bajya gukina ibyo bintu bashobora kuba bafite amafaranga menshi kandi afite agaciro, kubera ko iyo mirimo n'ubundi iri mu ya mbere ihenze hano ku isi. Ushobora gukurikizaho ibihugu byinshi bigiye bitandukanye, nk'aho ushobora kuvuga igihugu cy'Ubuhinde. Ibi ngibi bigahita bijyana n'imirimo ikorwa mu gihugu cy'Ubuhinde nk'igihugu cya mbere kizwiho ubuvuzi bwo ku rwego rwo hejuru, ariko kandi kikaba kizwiho kuba aricyo cyonyine gitunganya production yo mu buryo bw'amashusho cyangwa se bwa video ihambaye kurusha ibindi bihugu ku isi. Ukanongeraho yuko ari igihugu gifite abaturage benshi hano mu isi. Ahangaha nkihavuga abaturage baho ni benshi, nubwo bataruta igihugu cy'Ubushinwa, ariko ugiye kureba n'ubundi urasanga n'ifaranga ry'iyene ryo mu Bushinwa naryo ubwaryo riri bugende rikagira agaciro gahambaye kugeranyije n'ibindi bihugu biba bifite abaturage bake, bikagira imirimo bike, bikagira iterambere rikiri inyuma nk'ibihugu bimwe na bimwe byo muri Afurika cyangwa se muri Aziya y'Amajyepfo. Ahangaha niyo mpamvu ushobora gufata ifaranga ukareba umumaro waryo w'ibyo biza gukora mu isi, ukagenda usanisha n'aho riba ryaturutse, maze ugahita ubona igisobanuro cy'ifaranga ukuntu rizazamuka. Bishatse kuvuga yuko abaturage bo mu gihugu cy'u Rwanda baramutse bakoze cyane ndetse imirimo y'Abanyarwanda ikagirirwa icyizere ku ruhando mpuzamahanga, ifaranga ryahita rizamuka cyane rikaruta iby'ibindi bihugu byose biba byagiye munsi y'uwo murongo. Ahangaha dushobora kubagereranya n'abaturage babo cyangwa se n'ubuso bw'abaturage babo uko bagenda bazamuka hirya no hino mu isi. Ugereranije ifaranga ryo mu Rwanda n'iryo mu Bugande, usanga iryo Rwanda riruta iry'Ubugande, ariko kandi Ubugande ugasanga nicyo gihugu gifite abaturage benshi kandi gikora imirimo myinshi. Ariko kibaza impamvu politike iba itagiye neza ngo ihite imacingana. Ahangaha ni uko usanga abakonsomera ifaranga bari mu Rwanda bari ku bucucike bwinshi, bityo ubutaka bukaba bukeya, bihita bigena inzara hagati yabo, maze uwabonye amafaranga akaba asa n'uwatomboye ikintu gikomeye cyane, maze bose bagatangira kujya gukorera amafaranga. Mu gihe mu gihugu cya Uganda ushobora gusanga ku butumburuke cyangwa se ku bugari bwa metero kare ibihumbi icumi hari umuturage umwe cyangwa se babiri. Abangaba nta kibazo cy'inzara bafite, n'ibintu byabo bashobora kubigurana mu biribwa cyangwa se mu binyobwa, rimwe na rimwe ntibigire bagiranira no kubigurana umuntu akarya ibyo yakoze akiberaho, gutyo agasaza atiriwe akenera n'amafaranga menshi. Ariko ibi ntibyakunda mu gihugu cy'abaturage begeranye kandi badafite ibiryo bihagije. Ahangaha bisaba ko buri muntu wese agomba gukereya amayeri ari bugenda akoresha, yaba yakoreshwa mu gihugu cyangwa se n'ahandi ku isi, akagerageza kwisanisha n'abandi kugira ngo abone ikimutunga, maze akabona amafaranga. Maze uko ifaranga riba rigenda rikora muvoma cyangwa se riguranwa hirya no hino, ibi ngibi bigahita byambarana neza na banki ziba zirimo zirabisohora, abarikenera bakaba benshi kugira ngo babashe kubaho. Mu gihe muri kiriya gihugu twavuze haruguru, abantu benshi bakeneye umutuzo ndetse no kwikorera ibiryo kuko bafite aho babikura, ariko ahangaha bikaba bisaba yuko umuntu ubifite kugira ngo abe yaguha ibiryo bye, biba bigusaba nawe amayeri n'amacenga uri bukoreshe cyane kugira ngo abiguhe. Ahangaha nta yandi mayeri rero wahita ukoresha nayo kumutunga ifaranga. Ngira ngo murabyumva neza cyane impamvu ibihugu bimwe na bimwe bifite amafaranga adafite agaciro kenshi kandi usanga bifite ubukungu kamere kandi bikagira n'abaturage, ariko kandi bikaba bifite ubutumburuke bunini cyangwa se ubuso bugari. Ahangaha iyo bigeze mu buso naho havuka ikibazo. Ugereranije nk'igihugu cya Congo ni kimwe mu gihugu gifite amafaranga atari ku rwego mpuzamahanga mu kuremera cyangwa se mu kugurwa cyane, ntago ari hejuru amashiringi.
amashiringi yo mu gihugu cya Kongo ni amafaranga atagurwa amafaranga menshi, kandi muri Kongo niho hari ibuye ry'agaciro rigaragara muri aka karere k'ibiyaga bigari duherereyemo ryinshi kandi rifite karite hano mu isi. Impamvu ahangaha ni uko babacuruzi twavuze haruguru bashobora gupanga politiki yo kujyanayo inganda zitunganya ayo mabuye, maze rigafata abakozi bose n'abaturage b'icyo gihugu rikabanza kubica mu mutwe, bakabanza kujya kwiga umwanya wabo bakawutakaza barimo barashakisha kwiga kugira bajye gukora mu nganda, maze bakiga ari benshi hakaza kuvuga ikibazo cy'uko hari buhabwa akazi gake, maze bake babonye akazi bakagenerwa ibiciro batagomba kurenza. Ubundi abandi bashomeri bakabaho bafite ubwoba bwo kushomera, ndetse n'ukora akazi agakora akazi afite ubwoba bwo kugatakaza. Ibyo ngibyo bigahita bigena neza umurongo abatagomba kurenza asaba bosi cyangwa se amuterera hejuru amwaka amafaranga, bikaza gutuma bosi asarura byinshi akabyohereza iwabo, nyamara amafaranga ari buhembe wa muntu akaba make kugira ngo atamwima akazi, utirengagije na ba bandi benshi bariho bacengera cyangwa se bayegera barabuze akazi kubera yuko bijejwe ko nibiga bakagira ubumenyi bazahabwa akazi, nyamara bose bakaba batarakabonye. Mu yandi magambo mvuze gutya, ushobora guhita uvuga ati abana bose barimo barajya ku ishuri bahagarike kugenda, ahubwo baze bashakisha amafaranga bakiri bato, batazahura n'ikibazo cyo kwicuza imyaka bamaze barimo bariga. Iyi ngiyi ntago ariyo mpamvu nashatse kuvuga gusa iki, ahubwo ndagira ngo n'uwo nguwo nubwo arimo kwiga yakaba yarimo kwiga ariko abikoramo nk'umurimo cyangwa se abiteguramo umurimo, bikaba bisobanura neza yuko mu byo arimo ariga nagera hano ku isoko agasanga nibyo birimo birakora akazi, niwe uzagakora neza kurusha abandi kandi ahembwa neza kurusha abandi. Muri aka kanya abantu bamwe bakora ibintu bimwe na bimwe bigiye bitandukanye nk'imirimo y'ubuhinzi cyangwa ubwubatsi, birashoboka yuko mu myaka nka 20 iri imbere bazaba batagikenewe hano ku isoko ry'umurimo, ndetse n'ababyize bakashobora kubura akazi kubera ko havumbuwe imashini ishobora gukora akazi karuta k'abantu 100 mu munsi. Iyi ngiyi igakora ari imwe, abantu mu gihe iyo bagakoze bose baba bakeneye kurya, bakeneye kunywa no guhembwa, kandi bagafata igihe bakanakenera byinshi bakonsoma mu gihe bari aho ngaho nko kujya kuri toilette, amazi yo kunywa ndetse n'ibindi, tabariyemo n'amatransport. Biba bishoboka ko umuntu umwe ashobora guhita yifatira amafaranga akayishyura iyo mashini inshuro imwe atazongera kuyishyura buri munsi nk'ukuntu abantu baza gukora bajya bishyurwa buri munsi, maze ubundi ugasanga akazi ragatunganije kandi bigaragara yuko uwakoreze iyo mashini ayiprograma ku buryo uza ifite ubwenge bwo gusubiza no gutanga ibisobanuro byihuse kuruta umuntu, maze akaba ari nayo mpamvu muri aka kanya nakugira inama y'uko nujya kwiga nawe uziga ibiri ku isoko harimo nka programming, uburyo bwo gukora imashini zigenda zikora ibi ngibi. Iki nicyo kinyejana cyonyine isi yagiye ihura n'ibibazo byinshi bigiye bitandukanye bikubiye ku bijyanye n'ubukungu. Muri aka kanya bamwe bakabamo baravuga yuko ubukungu bw'isi bwamanutse cyangwa se ifaranga ryataye agaciro, ariko abandi bakavuga yuko ryazamutse mu gaciro kubera yuko bitarimo kuboneka kandi n'ibiribwa nabyo bikaba bitarimo kuboneka. Muri rusange uramutse ufite ifaranga ugakenera ibiribwa wabibona, ariko muri aka kanya ifaranga ryabuze n'ibiribwa byabuze. Bamwe barimo baravuga yuko ngo ni ikibazo cya Ukraine, abandi bakavuga ko ari ikibazo cy'Uburusiya. Gusa muri aka kanya ngiye nkusesengura ndareba nkasanga ni ibintu bishobora kuba byarabayeho byarateguwe, dore yuko intambara ya Ukraine ndetse n'Abarusiya nubwo iteje ikibazo gikomeye cyane bikaba inkeke ku batuye isi, iyi ntambara nayo irasa naho iri mu magambo gusa, kubera yuko iyo ugiye kureba usanga iteza ihungabana ku bijyanye n'ubukungu bwa buri gicuruzwa hirya no hino mu isi, ariko ugasanga ibihugu by'ubwabwo byitwa wiko byatakanye binameranye nabi nta muvuduko ukomeye nk'uw'intambara dusanzwe tuzi bifite, ahubwo intambara iri mu bitangazamakuru no muri media muri rusange. Iyi ngiyi ugasanga ishobora kuba ari imiteguro cyangwa se imipango yapanzwe na bamwe cyangwa se abandi babifitemo inyungu mu rwego rwo kugira ngo ifaranga bongere barigire ibura mu isi, maze iryo bari bafite, dore yuko bigaragara yuko n'abakire barimo baragenda bazamuka mu mitungo yabo kubera yuko abakene bo bakennye kurushaho, maze barigena uko bashaka rikoreshwa uko bashaka uko babyifuza. Ahangaha havuga ikibazo cy'uko iyi ntambara izasohokamo nta bikoresho bihari nta n'amafaranga ahari, twese twisanga kuri abo bakire bayafite turimo turabatakambira
tubasaba kugira ngo tubaguranire ubuzima bwacu cyangwa se tubaguranire igihe cyacu, tubakorera igihe kirekire, tubakorera ibyo bifuza maze badutunge, baduhe ibiryo cyangwa se amafaranga. Kubera ko ugiye kureba icyorezo cya COVID-19 cyari cyakomye isi mu nkokora, kikivamo intambara ya Ukraine itangira, nta n'ufite icyizere yuko nayo nigabanyuka nta kindi kizaza. Bishatse kuvuga yuko ubu bukungu bw'isi sinzi niba ari ibintu byahuriranye cyangwa niba ari ibintu byapanzwe. Gusa ikijyanye n'ifaranga kigomba gushakishwa hirya no hino. Igice cya mbere cy'iki kiganiro tugisoreje aha, turabashishikariza gukurikirana igice cya kabiri cy'iki kiganiro. Kaba ari ikiganiro mugezweho nanjye César Ndayisaba Théogène. Ikiganiro cyitwa Imboni ya Muntu mugikurikirana kuri televiziyo yacu ya YouTube. Tunagusaba wewe wese urimo kuyireba ukora subscribe, ukore share ndetse na like. Kandi niba ufite igitekerezo cyangwa ikibazo ushaka kutubaza ukiduhe muri comment. Murakoze.